Uragushima mana nziza kubitangaza wakoze waturi nzu y'umwaka wose shima mana Uragushima mana nziza kubitangaza wakoze waturi nzu y'umwaka wose shima mana Uragushima Uragushima mana nziza kubitangaza wakoze waturi nzu y'umwaka wose shima mana Uragushima Uragushima mana nziza kubitangaza wakoze waturi nzu Uragushima mana nziza kubitangaza wakoze waturi nzu y'umwaka wose shima mana Uragushima mana nziza kubitangaza wakoze waturi nzu y'umwaka wose shima mana Jehova mwiza turagushima mwimanyi kuko wabashije kuturinda kugeza imagingo ni benshi ubu batagihumeka umwuka w'abazima ntacyo twatanze kugira ngo tugeze uyu munsi ntacyo twatanze kugira ngo tugeze uyu munsi Jehova mwiza turagushima mwimanyi kuko wabashije kuturinda kugeza ya magingo ni benshi ubu batagihumeka umwuka w'abazima ntacyo twatanze kugira ngo tugeze uyu munsi ntacyo twatanze kugira ngo tugeze uyu munsi ntacyo twatanze ngo tugeze uyu munsi ntacyo twatanze kugira ngo tugeze uyu munsi ntacyo twatanze kugira ngo tugeze uyu munsi turagushima Uragushima mana nziza kubitangaza wakoze waturi nzu y'umwaka wose shima mana Uragushima mana nziza kubitangaza wakoze waturi nzu y'umwaka wose shima mana twahuye na byinshi byashoboraga kutunaniza twahuye n'indwara zashoboraga kuduhitana twahuye n'ubu shomeri bwashoboraga kutunaniza twahuye n'intambara zashoboraga kuduhitana twahuye n'ubwihebe bwashoboraga kutunaniza
bahu yena byinshi cyane byashoboraga kutunaniza wagaragaje wagaragaje ukunesha kwawe uraturi wagaragaje wagaragaje ukunesha kwawe uraturi Shukunesha kwawe uraturi Uri byose batimo wagaragaje Wagaragaje ukunesha kwawe uraturi Turagushima mana nziza Kubitangaza wakoze Waturi nzu y'umwaka wose Shima mana Turagushima mana Turagushima mana nziza Kubitangaza wakoze Waturi nzu y'umwaka wose Shima mana Turagushima Turagushima mana nziza Kubitangaza Waturi nzu y'umwaka wose Shima mana Aho tutabonaga inzira wahaciye inzira kandi turashima Imitima yacu irazirikana ineza yawe twabonye Kuva mu kwa mbere watubereye Imana Mu kwa kabiri watubereye Imana Mu kwa gatatu watubereye Imana Mwami wabaye Imana y'ibihe byose wabaye imana y'ibihe byose mu kwa kane wabaye imana mu kwa gatanu wabaye imana mu kwa gatandatu wabaye imana mu kwa karindwi umwami wabaye imana mu kwa munani uba imana mu kwa cyenda nuko mu kwa cumi umwami tugeze mu mpera y'umwaka turashima twabonye ukuboko kwawe twahuye na byinshi byashoboraga kutugora ariko wabaye imana yo kwizerwa mu buzima bwacu mu bihe bya covid bitari byoroshye wabaye imana mu bihe by'ubushomeri byo kudakora mu bihe byo kutagira epfo na ruguru wabaye imana tuzamuye ishimwe ry'imitima yacu wakira amashimwe y'imitima yacu mwami tuyakusanyirije hamwe yose tuvuga ngo tuzamuye ishimwe ryawe Nawe
usa nawe. Wait.
llama mareo se umutima wanje wagukiye kukuramya mukiza Wesoko yibyiza n'igikundiro n'ibishimwa byose Nagandutse ndamanutse nciye bugu fushirwe hejuru Umutima wanje wagukiye kukuramya mukiza Wesoko yibyiza n'igikundiro n'ibishimwa byose Nagandutse ndamanutse nciye bugu fushirwe hejuru Urakwiriye gushimwa Mwami w'igitangaza Izina ryawe Urakwiriye gushimwa Mwami w'igitangaza Izina ryawe ryama mare hose Urakwiriye Yesu Urakwiriye gushimwa Mwami w'igitangaza Izina ryawe Izina ryawe rishimwe hejuru Urakwiriye gushimwa Mwami w'igitangaza Izina ryawe ryama mare hose Izina ryawe Izina ryawe ryama mare hose Izina ryawe ryama mare hose Izina ryawe ryama mare hose Urakwiriye gushimwa urakwiriye gushyirwa hejuru nta yindi mana ihwanye nawe nta yindi mana ihwanye nawe wabaye imana mu bihe byari bikomeye wabaye imana yo kwizerwa mu bihe bitari byoroshye wabaye imana aho tutatekerezaga wabaye imana aho twakwambaje wabaye imana aho ntacyo twavuze Niyo mpamvu tuzahamya iteka ko ari wowe Mana y'ukuri. Niyo mpamvu tuzahamya ko nta yindi Mana ihwanye nawe. Ibindi mu byose ni byature. Ibinkikuje byose byemeze ko ari wowe Mana. Akanwa kanjye kazavuga ishimwe ryawe ibihe byose kuko wabaye Imana yo kwiringirwa. Ture ibi
será amajuru ara bisi kurima Uri man, uri man, uri man.
uraganje Mana, uraganje Mana, uraganje, uraganje iteka, uraganje Mana, uraganje Mana, uraganje, uraganje iteka. Come on. Nami mana. Iteka,
Amashimwe yacu data kuri indirimbo zacu Yesu Ngamukuriye data Ngamukuriye guhimbazwa mwe buryo wakoze byose data Nta undi mwami Yesu kuri icyubahiro mwami nta undi ukuriye gushimwa mwami agakaya mwami tuzi imbere yawe mwami tugushima ubwo ineza yawe data twibutse mwami ineza yawe Yesu mwami itarondoreka mwami tugiriye data turavuze mwami gushimwe data Mwami turabizi neza mwami ko tugufite mwami turi amahoro Yesu tugufite mwami dufite byose mwami uraduhayije Yesu reka mwami izina rya mwami rihabwe icyubahiro data iyo numva ndemerewe naniwe namarira n'umubabaro Iyatavisi giro fise namaja namanza singubone naturu kugira neza kwawe kugingo bwanje iyo numva ndemerewe naniwe namarira n'umubabaro Iyatavisi giro fise namaja namanza simone naturu kugira neza kwawe kubugingo bwanje kuko ngufise ndamahoro nakiriye inkoni y'ukuganza kwawe iri misozi Misozi Kwawe, kiri imisozi, kiri imbere yanjye.
n'imigezi gasumba zuvuga kugira neza urugane burundi ntawakumenya zokorwa n'isoni Tovuga kugira neza urugame Burundi nawa kumenya sokorwa n'isoni kongufise kongufise n'amahoro n'akingoni ukuganza kwa kuko tugufite muri twebwe mwami tuguwe neza ntacyo tuzaba ntacyo tuzatinya mugiga yo kumanywa ndetse n'igiteye ubwoba cyane ijoro ntacyo bizadutwara kuko tugufite nk'Imana ijambo ryawe riratubwira ngo Imana irinda Abisiraheli ntisinzira ntihunikira ihorira imaso Imana yacu Imana twizeye ihorira imaso turashinganye turatekanye kuko tugufite nk'Imana urakwiriye Yesu urakwiriye Data urakwiriye urakwiriye ntibinsaba kukorako kugira ngo menye kuri mu ruhande rwacu ntibinsaba kukubonesha amaso yacu kugira ngo menye kunkunda hoya ntibinsaba kukorako kugira ngo menye kuri mu ruhande rwacu Ntibinsaba kukubonesha amaso yacu kugira ngo menye kunkunda Ntibinsaba Ntibinsaba kugukora ko kugira ngo menye kuri mu ruhande rwacu Ntibinsaba kukubonesha amaso yacu kugira ngo menye kunkunda ntibinsaba ntibinsaba
nsaba kugukora ko kugira ngo menye kuri mu ruhande rwanjye nibisaba kukubonesha amaso yanjye kugira ngo menye kunkunda oya nibisaba kugukora ko kugira ngo menye kuri mu ruhande rwanjye nibisaba kukubonesha amaso yanjye kugira ngo menye kunkunda ibiyagiraza ibiyagiraza nanjye ngashikama kukozi kwa runyingiye nacho nzoa imiyagiraza nanjenga shikama kukozi kwa runyingiye nacho nzoa imiyagiraza Thank you.
aruta uri mu bizere. Nachonzoa, aranda, aranita eho. Nachonzoa, nachonzoa. Nachonzoba, arankunda, aranyitayeho, turi kumwe ibihe byose, turi kumwe ibihe byose, iyo mushatse ndamubona. Nazansiga Nachonzoba Nachonzoba Arankunda Aranyitayeho Nachonzoba Nachonzoba ndashaka ko tujyana mu rugendo rutoya mu gihe tugiye muri no session yindi ndashaka kugira ngo bishobotse ushake nk'ahantu wandika ukore nka list y'ibintu byiza Imana yagukoreye muri uno mwaka wangiriye neza wampaye ubugingo wampaye amahoro wampaye kubaho wankuye ahabi wandinze covid n'uwarwaye covid warandinze sinapfuye nuwarwaye agakira umubwira uti warakoze kunyiza hari byinshi hari byinshi hari miraba waciye kuma moto ntigeze akwica wagenze amamodoka ntiyakwishe abagenze mu ndege ntiyakwishe haleluya gerageza wandike wandike ariyo liste y'ibintu byinshi cyane asigaye tubwira uwiteka tuti mwami mana yacu waraturinze Uturindu mujinya wa satani Uturindira mburi isi shaje Uraturinda nitwa pfa Kansubirema Ngami mana yacu waraturinze
uturinde umujinya wa Satani, uturindira muri isi ishaje, uraturinda nitwapfa. Nubwo twahuye n'ibigeragezo n'inzitane n'ibibazo byo mu isi, wagaragaje ukunesha kwawe, uraturinda nitwapfa. Nubwo twahuye n'ibigeragezo n'inzitane n'ibibazo byo mu isi, wagaragaje wagaragaje ukunesha kwawe, uraturinda nitwapfa. Wagaragaje ukunesha kwawe, uraturinda nitwapfa. Wagaragaje Yahweh Yesu. Nami
ishimwe ni ryawe ishimwe ni ryawe ishimwe ni ryawe Yesu dufite ubuhamya bwinshi dufite ubuhamya bwinshi kuko ari wowe wabikoze Mwami wagaragaje ukunesha kwawe uraturinda ntitwapfa bari baravuze bati tuzapfa tuzashiraho waraturinze ntitwapfuye Wagaragaje ineza yawe ineza yawe yaraturinze wagaragaje wagaragaje ukunesha kwawe uraturinda nitwa wagaragaje wagaragaje ukunesha kwawe Yesu urakoze gerageza umushimira ahurire katubwe n'amagambo yacu Mwami Yesu warakoze warakoze bw'imirimo yawe warakoze Yesu Kristo kuko mwami imigambi yawe atari nk'iyacu twe turahinduka twe duhindukana n'ibihe ariko mwami ntiwigeze uhinduka ntiwigeze utureka aho twabonaga birangiye aho twabonaga ari nta gisubizo bamwe babirukanye ku kazi ariko urakomeza urabarinda Yesu Kristo bamwe babonaga ari nta gisubizo babonaga ari ntacyo kurya gihari uragitanga ababonaga ari na minervale z'abane zihari warazitanze aho baragiye gusohora mu mazu wabahaye icyo kwishyura wabaye Imana niyo mpamvu Yesu Kristo dushimye ntago twayobye ntitwasaze dufite ibyo tuzi tukuvugaho Yesu Kristo dufite amashimwe si byo twigira Sibyo twigira Yesu kuko imigambi yawe sinkiy'abantu imbaraga zawe sinkiz'abo ibidashokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka Zambaraga zose zambaraga
bitashobokera bana b'abantu imbere yawe byarashobotse ibidashobokera bana b'abantu imbere yawe byarashobotse bari mu isi bose bose apana bamwe bose ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho muri Yohana rimwe rimwe akavuga ngo jambo yahoranye n'Imana ariko iyo ugeze hepfo kuri 12 avuga ngo yaje mu bye ariko abe ntibamwemera nyamara abamwizeye bose ngo bahawe ubushobozi bwo kwitwa abana be
ibyo ntibyavuye mu bushobozi bw'umwana w'umuntu. Nta gitambo twari gutanga cyari guhana n'ibyo ngibyo. Nta gitambo twari gutanga cyari guhana n'ibyo ngibyo. Ariko Kristo aho hose araharenze kugira ngo twese tubone ubugingo buhoraho. Tubabana b'Imana. Niyo mpamvu tugiye kuvuga ngo imirimo yawe iratangaje, imirimo yawe irakomeye. Kubw'ibyo wakoze turashimye. Urakoze Yesu. Urakoze Yesu. Urakoze Yesu. Thank you Lord. Imirimo yawe irakomeye. Oh, imirimo yawe iratangaje. Oh, imirimo yawe irakomeye. Mwami, imirimo yawe iratangaje. Twabonye neza yawe muri uyu mwaka. Twabonye urukundo rwawe muri uyu mwaka. Si uyu mwaka gusa waduhaye n'ubuntu bwawe. Ubwo nibwo bwaturinze imyaka yose. Yesu, bamwe wabahaye guheka ibari bafite abana, abandi wabahaye ho kuba badafite ibyiringiro, abandi wabagiriye neza. Mwami, nta kizere. Hari byinshi byo kugushimira kubw'imirimo yawe. Natwe turahamya imirimo yawe. Wahojeje amarira benshi, wabahaye guseka. Wahojeje amarira benshi Mwami, wabahaye guseka. Igihugu cyacu wagikuye ahabi, ukigejeje aheza. Nyamara Mwami, nta nzira nta nzira twabonaga. Hey, imirimo yawe irakomeye. Mwami, imirimo yawe iratangaje. Imirimo yawe, imirimo yawe irakomeye. Imirimo yawe, imirimo Moya we iratangaje yatukinze byinshi byari gutwi.
wawe wambereye urukiro era
Dora ho, dora ho.
mutsinzi Natumutima wanje Urifuza kubana nawe Ni wowe nkeneye iteka Natumutima wanje Urifuza kubana nawe Ni wowe nkeneye iteka Mutima wanje urifuza kubana nawe ni wowe nkeneye iteka Genza musanga mugisha bwawe maze nihishe mu gicucu cyawe zirukanye
yifatanyije n'ibiremwa byose kuvuga ngo cyubahiro Amaboko yacu nk'ikimenyetso cyo kuvuga ko ari wowe tuzamuye amaboko yacu amaboko icyubahiro cyawe icyubahiro n'amashimwe yawe icyawe tuzamuye Tukuzamuri icyubahiro wowe Mana yatugiriye neza umwaka wose tukuzamuri icyubahiro wowe Mana yaturinze mu bihe byari bigoye tukuzamuri icyubahiro wowe Mana yaturinze tukaba tugejeje uyu munsi tukiri bazima turagushima tukuzamuri icyubahiro wowe Mana igiye kutwambutsa ikadukura muri uyu mwaka tukinjira mu wundi mwaka mu butsinzi turagushima wowe Mana y'ubuzima bwacu Tuzamuye amajwi yacu tuvuga ko nta yindi mana ihwanye nawe nta wundi mwami nta kindi gitare nta wundi tuzizera nta wundi tuzahanga amaso nta wundi tuzakurikira nta wundi tuzatura nta wundi tuzamamaza uretse wowe gusa ni wowe mana yacu Uwiteka ni wowe mana yacu bamwe biringira amagare ndetse n'amafarashi abandi biringira abakomeye ariko twe twiringira Uwiteka Imana ihoraho tuguhaye icyubahiro Imana yacu Imana twizeye Imana tuzi neza ko izatwambutsa Imana tuzi neza ko izatubera Imana umwaka utaha Imana tuzi ko izatubera uburinzi Imana tuzi ko izatubera Ebeneza umwaka utaha tuzawutangira tunawusoze neza Tuzi neza ko uri Imana itangiza ikanasohoza icyo watangije nta kabuza kirasohora uri Imana yacu reka wongere usubizemo imbaraga mu mitima icitse intege wongerera ibyiringiro ababuze ibyiringiro bongere bamenye ko na nyuma ya zero ushobora gukora aho twe tubona bidakunda aho tubona bidashoboka Ongera usubizemo ibyiringiro imitima yari kakaye imitima yari yumye imitima yari shavuye ongera usubizemo ibyiringiro ndetse n'umunezero wawe uri Imana twizeye uri Imana itaradukojeje isoni tuzi neza ko n'abandi uzabagirira neza nk'uko tugirira neza reka buri wese uko kwambaza azakubone buri wese uko atakambira izina ryawe buri wese ukwaza imbere yawe ataka reka umwumve kandi umusubirishe biteye ubwoba wowe Mana twiringiye wowe Mana twakurikiye Imana itaradusebeje tuzi neza ko uri kumwe natwe kandi wowe uzi ibyo usaba abantu twese tuzahura wakira icyubahiro cyose kuko uragikwiriye izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Imana ibahe umugisha kubwo kudukurikira. Turabifuriza umwaka mwiza, umwaka wo kubona Imana, umwaka wo kumva Imana, umwaka wo kurushaho gusobanukirwa Imana, umwaka w'ubusabane budasanzwe na Mwuka Wera. Uyu mwaka usabe uzahabwa uyu mwaka wishimira Uwiteka nawe azaguha icyo umutima wawe usaba Imana ibahe umugisha cyane kubwo kudukurikira nakagaruka